Izabikora. Rero Imana yongeye kumbwira ngo nze nkubwire ngo niyo yavuganye nawe kandi niyo ije kubisohoza. Hari ijambo Imana yakuvuzeho. Rero ijambo ry'Imana muri Petero wa kabiri, igice cya mbere, umurongo wa 19, hari amagambo meza avuga ngo: "Nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera, kandi muzaba mukoze neza nimuryitaho, kandi rimeze nk'itabaza rimurikira abacuze umwijima, rigakesha ijoro, haleluya, rikagezaho inyenyeri yo mu ruturuturu ibandukira mu mitima yanyu." Oh! Aya ni amagambo umukozi w'Imana Petero yavugaga. Nanjye rero aha ndahagaze mvuga ngo: nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe. Ubwo tugenda, ubwo dutambuka, ubwo tubayeho kose, nagira ngo nkubwire ngo tugendanye ijambo. Muhanuzi, murokore, nubwo usonje, usonzanye ijambo. Nubwo bagusuzuguye, bari kugusuzugura n'ijambo. Nubwo uri kudepoza, urimo uradepoza hari ijambo ryahanuwe. Birashoboka yuko ejo nawe uzaba uri gutanga akazi. Wowe bari gusuzugura, birashoboka yuko ejo bazakubaha. Wowe, wowe, wowe.